gusa. Natumye nongera gutekereza ku bamama, natumye nongera gutekereza uko nzahagarara hano ndabisengera ndabyitegura. Cyabaye ngombwa ko nza mbere gatoya kubera izindi mpamvu z'umuryango, ariko mu mutwe, mu bitekerezo, mu mutima, mu maraso hari mu gitero. Nibaza ni hehe hameze hate, ariko ku bantu bamenyereye kuja mu giterane hari ahantu ugera ukagorwa n'ikirere, ariko hano nasanze gifunguye. Amen. Hano nasanze ikirere mwagiteguye kiroroshye cyane, ntabwo uza kuvunika rero kubera ko ikirere kirateguye neza. Nashimira komite y'abamama mwateguye igiterane, nashimira umushumba na madamu bemeye ko igiterane kiba na timu yose y'itorero. Iki giterane rero mu gitondo naza ntekereza mu wabwira pasiteri ko guhera ku wa kane iminsi ni myinshi cyane ariko cyangwa ariko binanira kumubwira, numva umutima urambwiye wese n'iki cyakuze. Rero igiterane rero cyatangiye. Amen. Cyatangiye kandi gitangiye neza. Abayumve nibazavuga ngo cyagize umutwe munini, urabona iki nacyo kizagira umutwe munini. Ubu gitangiye ubirebera mu ndirimbo za mbere cyangwa se abafunguye igiterane. Uyu munsi wa mbere igiterane ntabwo rwari umwanya munini, atari uko bivuze ko naniwe cyane, oya, ariko ndagira ngo mwumvise ko nasomye n'igice kitari muri teme. Niho ngiye guhera kugira ngo teme numva nzayinjira mu ejo, ahubwo ndaza kubabwira uburyo tuzayiga, niba ngombwa tubire nabi tumira abandi. Amen. Haleluya. Hano ndashaka kuvuga ngo aho guhishurwa kutari, abantu bigira ibyigenge, abantu barikakaza, abantu baremera. Ntabwo ushaka kuvuga hanyuma babwire uko tuziga kuri iyi teme. Iyi teme nabwijeho inshuro nyinshi, imyaka myinshi, ntabwo ufite inararibonye kubarusha, ntabwo ufite amagambo mashya mutazi, ariko kuri Imana yaremeye ko igiterane kibamo ufite igiterane harimo ibintu byiza byakoze ku mutima. Ndaza kubabwira ibyo tuzigaho, ariko reka maze basobanurire igitumye nsomera ijambo. Amen. Haleluya. Aho guhishurirwa kutari, guhishurirwa ni iki? Hari ibintu bitatu. Ikintu cya mbere ari ibitekerezo dufite bisanzwe. Tuba mu bitekerezo, umuntu yabyutse atekereza ibyo akora, atekereza aho bavuganye nijoro, atekereza ibyo agiye gukora, atekereza ibyo yibagiwe, atekereza aho yabwiye, atekereza ibyo yemeye, ibyo y'ibitekerezo bisanzwe. Noneho umuntu hakaza igice cya kabiri cyo kwiga ibitekerezo bishya, ibyo utazi, ibyo wakuye ku bandi, kandi umuntu agizwe n'ibyo byose. Ubu twese tugizwe n'ibyo twabonye, tugizwe n'ibyo twigishijwe. Imiterere yacu ni mikeya cyane, niyo iyobora ibyo twize, ariko hakaza n'icyo guhishurirwa, aricyo ushaka kuza gutindaho gatoya kugira ngo twinjire muri iki giterane. Nibiba ngombwa, amen. Haleluya. Nibiba ngombwa, niba ririmba ibiri uhishura, niba senga uhishura, niba tanga amaturo uhishura, umuyobozi wa gahunda navuga uhishura. Kuko aho guhishurirwa kutari
abantu baramenyera, abantu babona ibintu bisanzwe, abantu bagira ngo none amateraniro ni yayandi. Reka banze gato kuri ibi bitekerezo. Umuntu ashobora gutekereza ukababara cyangwa se ukishima, ushobora gutekereza ugatinda ku bantu, ugatinda ku bakugiriye nabi n'abakuvuze, ushobora gutekereza ugatinda ku byo utashoboye, ukicuza, ukibaza impamvu utabikoze. Noneho wajya gushaka, iyo werekeje ku rusengero, iyo usohotse mu rugo rwawe winjiye mu muhanda, winjiye mu igaraje, ujya witegura ko ugiye mu ishuri, ugiye kwiga, ugiye guhura n'abantu bakubwira ibintu utazi. Iyo ufunguye telefone yawe harimo amakuru utazi, harimo inyigisho utazi, ariko impamvu natinze guhishura, amen, guhishurirwa byo ntibisaba umwarimu, ntibisaba gusohoka, ntibisaba kugenda. Ni ibintu Imana ikora, igahumura amaso yawe, igakora ku matwi yawe, igakomanga umutima wawe, hakaza ibindi bintu bishya. Haleluya. Ibyo rero, amen, ibyo bintu umuntu ahishura. Haleluya. Guhishurirwa ushobora kubyita andi mazina tumenyereye, n'ukwerekwa, n'ukubona cyangwa se n'umvisho. Iyo habaye guhishura, reka mvuge ko iki giterane abamama, abadamu baragihishura, bahishurirwa ko bakwiye gukora igitero. Noneho bagihishurirwe, bahishurirwa na tere. Batekereza gutumira umuvugabutumwa uzaza kuvuga kuri iyo tere. Ni ukuvuga ngo ikigiye gukorwa muri iyi minsi guhera none. Haleluya. Ikigiye gukorwa ni iki? Hagiye gukorwa kumva ibishya no kwiga, ariko cyane cyane cyicara hariya sense ijambo ryaje. Mbanza no kubirwanya, nawe ndetse ko ridahuye na teme ijambo rijemo. Ndakomeza ndatekereza nsanga, amen, nsanga ngo kubategura uyu munsi ku wa kane utangire mu ishuri mwerekwe, amen, muri iki gitego wumva amakuru. Ijambo guhishura ni ukuvumbura, ni ukugenda mu nzira ukumva muri wowe haje igitekerezo utigeze utekereza. Akantu umushumba akoze mu kanya yagahishura, arahishuriwe ngo reka we akore bimwe mwabonye. Noneho nkabaza mbese umwaka ugiye kurangira, kuva mu kwa mbere kugeza muri uku kwa 10 hari ibintu wahishura. Abamama, ese mwiteguye ko muri iki giterane uzahishurirwa ibintu bishya utaruzi bigiye kuba ku rugo rwawe? Abagabo mwaje muri iki giterane, ese kuza mu giterane ejo bundi mwari mu kindi, ejo bundi wumvise ikindi, ariko nyuma y'ibyo giterane habaho guhishura. Kweli pasipo maono taifa huangamia. Urubyiruko rwacu, abahungu n'abakobwa, murimo guhishurirwa iki? Mureke amashuri mwize, mureke ibyo mwumvise n'ibyo muzi n'ibitekerezo mufite. Ni iki kintu kirimo, ni iki kintu cyaje muri wowe cyitwa revelation cyangwa se revelation? Ni iki wahishuriwe muri iki giterane? Nutegereze ejo watinze. Amen. Oh, haleluya. Ukuvuga ngo usohoke hano kandi abandi abazi guhishurirwa neza. Kenshi ibiza kumva amagambo y'ubucurabwenge, amagambo y'iki, ukumva abantu bahinze indirimbo, abandi bagahinda imivugo, abandi bakandika ibitabo.
biriya nibyo bita guhishurirwa. Baza bakunda kugendana agenda n'ikaramu. Ubu byaroroshye, ufite telefone. Ntuzaguhishure telefone yawe irimo baguhayemo agenda, uzihita ukandaho nushaka wandika guhishurirwa. Uko hano muri Kenya wohishurirwa ukinjira mu buzima utigeze winjira. Haleluya. Haleluya. Impamvu rero guhishurirwa bikenewe, iyo umuntu ahishuye aroha, iyo umuntu ahishuye yiyemera abandi, iyo umuntu ahishuye aca bugufi. Nubona umuntu arazamuka cyane, uwo muntu ntabwo afite ihishurirwa. Azahishurirwa ko muri iyi si nta muntu ukomeye. Azahishurirwa ko haleluya. Abamama muri iyi minsi hari imvugo nyinshi ku ma YouTube n'ahandi barimo basobanura ko ingo ziragoye, ingo ziraremereye, abagabo babaye babi. Bariya ni abantu bahishuriwe, ariko bahishurirwa ibibazo. Harageze ko hari abamama bahishurirwa ibyiza, kuko guhishurirwa guhishurirwa n'amaso yanjye atarayangaye, ukajya ubona ibintu abandi batabona. Jina la Bwana. Amen. Turimo kumvikana. Iki gitera nicaye hariya ndisenga, nasanze pastor arimo gusenga. Nicara ngo rusenge numva biroroshye. Mfakana ibisenge bikana, ariko nkomeje kubitekereza uko bagenda baririmba niko rigenda risanga. Amen. Bashobora gushyira mu isimba ugahishurirwa ibintu byagutunga imyaka 5. Ushobora guhishurirwa umutima wawe ukoroha kuruta indi myaka yose wigeze. Amen. Amen. Oh, haleluya. Ushobora guhishurirwa abari abanzi bagahinduka inshuti. Ushobora guhishurirwa uko waramva uciriritse ukisanga umuntu ukomeye, ukavumbura ibintu bikomeye. Amen. Abantu biga ibintu by'imitekerereze no mu gitabo cy'imigani gikunda kuzana ibintu by'ubwenge bwinshi. Hano mu rero baravuga ngo umuntu uko atekereza niko ari. Niwitekereza ko uciye bugufi, ko woroheje, uzahura n'abantu uceceke, nuhura n'abantu bahizira, nuhura n'abantu hunge, kubera ko niko wahishuriwe. Bariya abantu birapa bamwe baba bibone n'abishyira hejuru, bagira ngo bahishuriwe, ariko noneho abantu bigira ibyigenge byabo. Igihe abantu batekereza ko umuntu akazagenda akagabura bitabani, umuntu akazagenda akagira ngo ibintu byinshi, ariko yahishuriwe. Amen. Amen. Abandi ibindi bihugu byateye imbere uku kwezi kwa ubona twebwe uko turimo kamarano ngo tubitegura iminsi mikuru n'ibiki. Abandi umwaka warangiye, ni ukuvuga ngo umwaka uku kwezi ni ukwezi ko kurya ibyo bakoreye mu mwaka wose. Ni ukuvuga ngo amezi 11 gusa niyo bita umwaka wawe. Uyu nguyu ntabwo kugenda bakaja kuvuka bakaja hehe bagera ahantu hose. Nicyo gihe. Amen. Amen. Mu kwa mbere twebwe tukishima ngo tugeze mu minsi mikuru, naho bo batangiye akazi. Niyo mpamvu usanga twe duhora dusiga, ariko niba ndagira ngo kigitera. Haleluya. Muri iki gitera Imana yayisiraye igufasha ubishuri werekwe. Amen. Muri wowe hafi n'indi migambi. Sinzi ko murimo kubyumva neza. Amen. Reka babwire ibyo tuzigeje. Umugore w'imico myiza ninde wamubona? Imico myiza ni iki? Hariho n'amasomo tuziga.
ese iyo hatari umugore w'imico myiza hari undi ku ruhande udafite imico myiza, uwo nawe tuzamureba. noneho ikindi, iyo uri kwiga ku mugore ntiwarangiza icyigisho utavuze ku mugabo, ntiwagera hagati utavuze ku mwana, ntiwagera hagati utavuze aho avuka n'aho yashatse. ni ukuvuga ngo iyo uvuze umugore uba uvuze generasiyo nyinshi, uba uvuze amoko menshi y'abantu. Amen. Oh, hallelujah. Rero isomo ryacu dutegereje muri iyi minsi itatu, ubaka kandi aho kubasuhuza gusa no kubabwira ngo mugende, nugera hanze uhishurirwe, nugera mu rugo uhishurirwe. Amen. Nuzajya ubona amafaranga uhishurirwe, nuyabura uhishurirwe, nujya mu ntekeke ushakishe urebe ko wahishurirwa icyagushyira mu mbaraga. Nuja mu mbaraga uhishurirwe kandi witegure kuzakora imbaraga ukoresha ubwo n'izindi zizakora igihe cy'integeke. Amen. Oh, hallelujah. Aho gushura gutari abantu bigiye cy'integeke. Amatorero ya none turasaba kwerekwa, turasaba guhishura. Bitamukwerekwa bya bindi abantu bavuga ngo ubuhanuzi umuntu yeretswe umuntu, wowe wenyine wiyerekwe, wihishurirwe, wimenye, urebe, kuko nutabikora uzaba umutwaro mu bandi, kandi Imana yashyiriweho kuba igisubizo cy'abantu. Amen. Abamama nudahishurirwe urugo ruzakunanira urumaze n'imyaka, ariko nuhishurirwe uzategura urugo rwawe rwiza, utegure n'abana bawe bazaza n'abandi bakiri batoya bazagusoma nk'imbuto z'ibintu bubatse, kuko iyo umuntu yubatse ibintu bikomeye bimara imyaka myinshi cyane. Amen. Abaririmbyi bacu muri iki gihe murimo muraririmba neza, ariko n'umuceri mwongere muhishure, kuko usanga abaririmbyi barimo kuririmba neza cyane, bacuranga neza, ariko ukabona birasa n'ibintu bidafasha ukuntu. Wareba amatara ukabona basinziriye, ukabona abandi bari kumva, ariko ukabona itsinda ririmo kuririmba ryonyine ryafashijwe hahandi ubona bagiye gutura. Ariko ikibazo se ntabwo bashobora gushurirwa relasiyo yabo n'amateraniro. Abavuga butumwa umuntu agahaguruka akabwiriza akiri ku rusengero rwose, agakubita abantu hasi ati muzamure icyubahiro bavuga utamerika, akiruka. Noneho ikibazo se uyu muntu arashaka ko ari gufashwa cyangwa arashaka iterambere gufashwa? Abanyamasengesho ugasanga nabo bakoze iminsi itatu bigirije, bakoze ibiterane by'abayumbe, abandi bose bakabafata nk'aho atari abayumbe. Kandi iyi zina abayumbe ni izina, ni denominate ikomeye, ni izina ry'umuntu uwo ari we wese wakira umutima we akawereka Imana, agahita yinjira mu kirere cy'abayumbe. Ariko ugasanga hariho za bariyeri, bamwe si abayumbe abandi ni abayumbe. Kweli pasipo maono taifa huanguka. Hata kuhishurirwa, reka tusabe Imana duhishurirwe. Amen. Niki ugiye kuvumbura cyakongera kunezeza umutima wawe gake? Niki wavumbura? Haleluya. Niki wahishurwa muri uyu mwanya? Niki cyagufasha kugira ngo abaririmbyi baririmba uhishure, ugende uva ku rwego winjira ku rundi, wishyire mu buzima, uhishurirwe Imana. Haleluya. Amen. Biterane turabikora biki? Uko naje hano niko abandi bagiye mu Rwanda, niko abandi bagiye mu Burundi, hari biterane. Ariko umuntu akibaza ngo nyuma y'ibiterane haraza guhinduka. Nta cyakorwa rero tudahishura.
baguhishurirwe ariko tugiye gusenga Imana ngo dufashe muri iri torero rya Gosheni iki giterane Imana yateguye habe guhishurirwa mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Wowe uhishurirwe uvumbure amaso yawe haweze arebe abegi imipaka y'icyuzi n'ibyo wigeze utekereza. Haleluya. babwiriza ugashakisha ikintu ukazwi mu mwuka kugira ngo bishurira. Amen. Oke bishurire. Unionole majivuno komesha kibu uifundishe roho yangu habari zangu. Ijuru yatanze kandi ntabwo wayabona utayahishura. Reka twigire Imana duhishura. Jina la Bwana libarikiwe. Uniondole majivuno tuze tuseme Imana. Mana urishurire uko waba muri Kenya muri iki kinyejana. Mana urishurire uko wakwinjira mu mbaraga z'igihe kizaza. Imana urishurire uko wakomeza ubukristo bwawe utayemeye kubana. Imana urishurire. Jina la Bwana libarikiwe.